ubwo nyine hari ahantu abantu birukanse nyine uko nababwiye zadukwensaga abantu babuze ukuntu babigenza binjira mu rutare binjiyemo nibwo zagiye zijya kuzana urusenda urunguru rwa piripiri noneho zizana zigura n'amapine ibipine by'imodoka ziragenda urusenda ruvanze n'ibipine by'imodoka ku muryango w'urutare zirahungiza zishyiramo umwotsi zirangije zizana sima zihita zikorutiraho abantu bose bari bahungiyemo barahamba bagumamo nyine bapfiramo bamaze bicwa n'umwotsi w'urusenda n'amapine zihita zifunga nyine icyo gihe zanahamaze n'iminsi itatu kuzitegereje ko sima yuma kugira ngo batazagira usohoka nyine urumva za inkotanyi amfete zakoze agasha muri ruhengeri zakoze ibintu byageze aho amfete ngerageze ndavuga ntari ko imana kuko navukiye iki iyo nshobora mpamaga inda yikavamo simbona ibintu kubera ko kubona indege iri kurasa abantu iri kwiruka abantu ku bantu umuntu umwe muri kumwe ugasanga yacitse amaguru cyangwa se ugasanga akaguru hariya nta muntu uhari niho navuze nti ntukagire imana mu ibintu n'ibiki abantu bari barabaye turomatize abagabo iwacu nta bagabo babayo abagabo bari barashize uwo utarapfiriye muri nkamira nyine zamwishe muri icyo gihe iwacu abagabo bariyo ni generasiyo yanjye nibo bagabo naho ubundi ntango ziriyo nta bagabo bariyo barashize nuko urugo ku rundi nta muntu hatari imvira imbere yiwe noneho urebye abantu bapfiye ahantu muri za nyamutera bita muri za mubayo na za mburabuturo munsi y'imiki uyu murumuna wanjye yambara amapingu n'uyambara amapingu kuko twari kwanze ko babipima tumaze kugenda abapangayi basigayemo baratubwira ati wabipimye nawe atabipimye avuga ati ibi ni ukwiba ati nanjye nubwo ndimo kubikora ati ni ukwirengera kugira ngo mpave hatariko ibi ni ubujura rwose ubu icyo twifuza ubuvugizi bwa nyuma tubona butageramo ruswa butageramo akarengane ni perezida wacu kandi turamwubaha kuko ajya avuganira abantu benshi bakarenganura niho wadukura aha hantu kandi icyifuzo dufite ni uko yahadukura badusubiza mu mitungo yacu kuko bashaka kudutatanya kugira ngo bayisenye bayimareho kandi iyo maje kuyisenya ibimenyetso bamaje kubihisha bashaka ikintu cyatuma bazaza bagasanga ari ibitaka kugira ngo bimuriwe muri ayo mazu mu by'ukuri nubwo ntabavugira bafite uburenganzira bwo kwivugira nubwo ntabavugira ariko amasezerano bagiye bayasinya ariko inzu batazemeraga bayasinya ku bw'igitugu nta yandi mahitamo bafite ariko barayasinye kubera ko nta yandi mahitamo bari bafite barimuka baragenda ibi rero byabaye aha muje musanga by'umutekano muke uterwa n'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda ziri kuza guhohotera abantu hano nge ndabihuza n'iri senyerwa dufite nkabihuza n'iryo darapo ryo mu gihe ryo mu minsi yari ishize ni ukugira ngo duterwe ubwoba hano igihe cyose bazajya bagarukira bajye bakora icyo bashaka ntawe ushobora kuvuga kuko ibintu nimba bimaze ibyumweru bibiri bikorerwa mu gihugu cy'u Rwanda ni akadugudu gatoya kari mu murenge wa Remera aka kadugudu kari hanze y'igihugu ku buryo ibikorerwamo bidashobora kumenywa igihugu kirubakitse gifite inzego zikorana ku umunsi ku wundi kuko ibintu bishobora gukorwa ibyumweru bibiri bikarangira inzego zo hejuru zitarabimenya byakorwa bite hano dufitemo ba mudugudu dufitemo b'amasibo dufitemo abanyerondo dufitemo abashinzwe imitekano dufitemo n'abandi bantu bagenda bumva amakuru bo mu nzego za gisirikare ibyo bintu wampuriza uti uburyo bishobora gukorwa bikamara ibyumweru bibiri bikorwa umunsi ku munsi umunsi ku munsi umunsi ku munsi ibyo bintu bitaramenyekana ni uko bifite uburyo bafite uburyo bakingiwe ikibaba kugira ngo babanze batugeze ku rwego bo bifuza rw'ubwoba ejo nibagaruka kudusengera noneho ntihagire ubasha kwinyagambura no kuvuga.